Hey, y'all, come look at this. Ujya utunga amafaranga? Ndayatunga. None se iriya sinyatire ibiri ku mafaranga y'amanyarwanda ukeka ko ari yande? Ni umukuru w'umudugudu. Uwiteka Imana dusengeye umuryango wa Jay Polly tuziko yasize abana turakwingize mwami kugira ngo ubiteho nibazagira ikintu kimwe mwami mwiza babura turakwinginze kugira ngo data wera wowe ise w'imfubyi abo bana mwami Imana ubiteho ndetse n'ababyeyi basigaye mwami turakwinginze kugira ngo bose bashoboze kwita kuri abo bana abana ntibazagira ikintu babura kandi ubabere Imana ubabere byose ni mu izina rya Yesu Kristo duseze dushima amen. Minisitiri w'intebe abashinzwe iki? Minisitiri w'intebe ngiye bavuze minisitiri w'intebe numva ari nk'umuntu nyine uburaho ushinzwe kumenya amakuru y'ahantu intebe zifite ikibazo muri bwa burezi urumva ese intebe zo mu burezi zifite ikibazo ese intebe zo mu buzima zifite ikibazo nuko mbifata nyine nka minisitiri w'intebe. Ni babalao. Wallahi muri no game rimwe na rimwe ari byo mbona bikantera kwibaza ibintu byinshi cyane. Iyo wifashe ukavuga yuko ngo media yagize icyamamare Otile Brown, mu byukuri mu mutwe wawe muri ako kanya haba hafunze neza, urimo gutekereza neza utuntu twose turi ku murongo. Ngo media yagize ndi cyamamare, media yagize Otile Brown icyamamare. Oya ndabizi tugomba gushima ibyo wacu ariko natwe ntitugakabirize ngo tusigare tugaragara nk'injiji zitize man, tugaragara nka twaturagara two muri Tanganyika man. Nje nakwibwiriye ngo uzasubira inyuma usome urebe kataloge y'umuhanzi Otile Brown, witegereze neza usoma amateka ye, usome na influence na power afite muri Africa na East Africa yose, nibwo uzamenya amakuru. Ikibazo ntabwo dusoma ngo tugire ubumenyi, ntabwo twinforma ngo tumenye ibibera handi, tumenye bimeze bite, ahubwo tugunda gushimagiza cyane kugira ngo twumve ko turabambe ngo Medi niwe wamenyekanishije Otile Brown. La harya ngo media yahinduye icyamamare nde, ngo yahinduye icyamamare nde, ariko mwagiye musoma koko, mwagiye musoma. Ndabizi iby'iwacu tugomba kubikunda, ariko ni umuntu ntazagira gutya ngo abazamurira umuhanzi nimurangiza mu bicurike ngo niwe wamuzamuye. Ni babalao. Kimwe mu bintu gikunze gushuka abafana ba Medi, ndavuga bakunze kwibeshyaho, bumva yuko kugira indirimbo imwe ifite views miliyoni 50 bihita bikugira automatically umuhanzi w'igihangange. Ndagira ngo nkwibwire yuko ku isi yose haje haba ingero nyinshi z'abahanzi bagiye bagira n'ama miliyoni 100 zikarenga ariko bakaguma ku rwego ruri hasi. Ubundi handi kugira indirimbo imwe igakubita cyane izindi zose ikaba average babifata nka anomaly cyangwa se ibyo bakunze kwita one hit wonder. Gusa icyo ngicyo ntago ari cyo nzinduwe n'abavuze yuko media yazamuye Otile Brown ndetse bakomeza no kubishimangira. Ese ko mwagendeye ngafite views miliyoni 50 ku ndirimbo imwe, ngareba views zose totali izo Otile Brown afite nizo medafite kuri YouTube. Urebe washinze YouTube mbere no washinze nyuma wariwe ubundi ugereranye. Nababweti mujye musoma, mwiforme, mubashe gufata ibyemezo bizima mbere yo kuburana. Nujye kuburana ugenda ufite facts, utagendere ku bintu by'ibyo ngibyo ngo miliyoni 50. Yo, this uyu musore wanjye ari kuryama mu muhanda, ngicyo yifuza nuko imodoka zimunyura hejuru akipfira agakira imiruho y'isi. Ino singo yarayirambiwe pe. Ni kuri ari gurishwa wakinye THECATBABALAO amafaranga. THECATBABALAO amafaranga. Ntunguriremo. Vuga ngo THECATBABALAO we dore kuru. Vuga se. Wanje mani. Umva se we dukora amafaranga wallahi. THECATBABALAO dore nkuru we. Dore nkuru THECATBABALAO. Manu ikimara ko. Komeza. Yampaye nka data. Uzikaba ko we nta mikino mwane rero ukuntu bakiriye umurundi kazi niyo saba Francine wegukanya gahigo k'isi mu kwirukanka Isekeje muri Croatia. Umurundi nta mikino wallahi, abarundi bubaho.
metero ibihumbi bibiri. abakomeje kuvuga ko Sadio Mane asa na Niyonsaba Francine, mwese muri bigoryi man, mwese muri bigoryi. Ni gute ushobora kwifata ukavuga ko Niyonsaba Francine asa na Sadio? Urabizi jewe ndi inkotanyi ngira option A na B na C. If one fail, I keep on with other one. Nguje I keep on with other one. Twize icyongereza ndi kwa Nuza, kwa madame, kwa Messi. How are you? Muzuriyo. Kenji uracyafite bwabo ni bwubuguri. Umuntu yakubwiye ngo how are you tumubwira ngo I'm fine, thank you teacher, sit down. Sit down. How are you? I am fine, thank you teacher, sit down. I am fine, thank you teacher, sit down. I'm fucking sick. I'm fucking sick too. Oya ndabaza, ariko ko mwamwigize nkaho Nyampinga n'ibisonga bye mutabazi niko kuki mwijijisha mukijijisha mukigira nkaho mutari kubabona. Reba abana sha, reba abana. Miss Rwanda 2021 is a statement of loving unconditionally, supporting one another, respecting each other's individuality, sharing and giving. For all that you have done and just being uniquely you, I give this token as a statement of my sisterly love. For you have been more than a sister.